natwe nk'abanyarwanda kazi byari inyungu zacu birandeba nawe birakureba kwese hamwe biratureba ku nyungu z'igihugu cyacu yego nibyo koko abari n'abategarugori nimuze muri RNC duharanire impinduka mu Rwanda Turabara mukije nshuti muteze amatwi raditahuka ivugira i Washington DC turabaha ikaze mu biganiro byacu by'uyu munsi ndagira ngo rero mbanze mbonere uko ngira kubifuriza umwaka mushya muhire nizera yuko mwawutangiye neza hirya no hino ku by'umwihariko bari mu gihugu cy'u Rwanda tutirengaje n'abakunzi baraditahuka bari mu bihugu bitandukanye cyangwa imigabane itandukanye yose y'isi ikaze kuri raditahuka mu muri uyu mwaka wa 2022 Natinze rero uyu munsi turagira ngo dukomeze mu gice cyacu cya kabiri mu kiganiro twabagejejeho tariki ya 31 cyavugaga kuri komparezo ya iri hagati ya Adolf Hitler ndetse na Paul Kagame tukaba rero uyu munsi tugiye kubagezaho igice cyacu cya kabiri bitewe n'uko kiriya kiganiro nyine kitarangiye cyari part 1 igice cya mbere tukaba tugira ngo tujye kuri part ya kabiri uyu munsi natinze reka maze rero mikaze tumirwa wacu nyine udukura bino bigana mu gihugu cy'u Rwanda ikaze kuri raditahuka umwaka mushya muhire umwaka mushya muhire bakunzi ba radio itahuka umwaka mushya muhire ku bakunzi b'impindira matwara umwaka mushya muhire ku banyarwanda bari hirya no hino imana ibahe umugisha nawe imana iguhe umugisha twizere ko mwatangiye umwaka mushya muhire mu mahoro kandi Uyu ni umwaka w'ibisubizo ni umwaka bamwe bati ni umwaka w'amata n'ubuki batariko amata n'ubuki bisigaye bigoye no kubibona twe tuvuge ko ari umwaka w'insinzi nibyo twifuriza abanyarwanda muri mwaka w'2022 nagira ngo dutangire twinjire mu kiganiro cyacu uyu munsi kiganiro cya nyuma waduhaye wadukoreye isesengura gukora komparezo cyangwa ikigereranyo hagati y'abagabo babiri Adolf Hitler ndetse na Paul Kagame nakire feedback nyinshi nakire ibitekerezo byinshi kuri kiriya kiganiro ariko uyu munsi tugiye kujya ku gice cyacu cya kabiri ndagira ngo mbanze mbere ari inyuma nk'uko tubikora mu bindi biganiro wakiriye iki wumvise iki kuri kiriya gice cya mbere twagejeje ku bakunzi baraditahuka ku itariki ya 31 mu by'ukuri abantu bagiye batanga komantari nyinshi cyane gusa nagira ngo ngaruke ku kintu kimwe hari abantu bagiye batanga komantari bavuga yuko atari byiza yuko umuntu agereranya perezida uriho ubu ngubu hamwe na perezida w'igihugu cy'Ubudage utakiriho bavuga yuko ibyo ngibyo ari amakosa atari byo ibyo nabyo nagira ngo ngarukeho kubera yuko akenshi burya bavuga yuko ngo mu rwego rw'amategeko iyo mu perezida kiriho cyangwa se mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hariho amategeko ahana n'ubundi abantu bagerageza kuvuga nabi ubutegetsi buriho ariko noneho byagera by'umwihariko ku kunenga cyangwa se kuvuga nabi perezida uriho muri iki gihe biba ari amakosa cyangwa se biba ari cyane se bigahanwa n'amategeko abangawe nibo nagira ngo ntangeho comment aho bageragezaga kuvuga yuko ahangaha mu gihugu cy'u Rwanda bose bitemewe kugira ngo umuntu anenge cyangwa se agereranye Hitler ndetse na Paul Kagame ntabwo rero ari njyewe ubagereranya kuriya ahubwo njyewe cyo ngereranya ni ibikorwa by'abantu babiri nta cyaha rero mba nkoze iyo mvuze ngo kanaka yambaye umwenda usa n'uwa kanaka bikagaragara koko kanaka yambaye umwenda usa n'uwa kanaka ikosa ntabwo ari njyewe ubivuze ahubwo ikosa ni irya bombi bo ku giti cyabo nimba umwe yambaye mini undi akaba yambaye mini bo nibo bafite amakosa nimba umwe yambaye ikote ryiza n'undi akaba yambaye ikote ryiza ibyo ngibyo ni ibigereranywa njyewe iyo mbivuze ntabwo mba mvuze ibintu bitari byo ahubwo uwo njyewe mbona twagira inama cyangwa se twagerageza uburyo twakebura ni uwo nguwo uvuga yuko tutakwiriye kugaragaza ibiriho ngo tubigeranye n'ibyahise
mbere yuko nk'uko muri iki kizito mihigo ndetse n'abo mu butegetsi bwo mu gihugu uko babivugaga akiri ku ibere yavugaga yuko mu gihe utazi amateka utabasha kumenya n'aho ujya. Ubwo rero akaba ariyo mpamvu nanjye nafashe uyu mwanya kugira ngo twicare dusesengure koko turebe abayobozi b'abanyagitugu, turebe ibibaranga, turebe imikorere yabo tuyigereranye, noneho abadutega amatwi akaba ari bazifatira umwanzuro. Babona ari byiza kubakurikiza cyangwa se kubakurikira bakabakurikira, babona ari byiza kubarwanya ibyo ngibyo nahabaho kugira ngo bazabihitemo, ariko twebwe icyo dushinzwe ni ukubagaragariza ukuri tukababera umucyo tukabamurikira. Iyo niyo comment nagira ngo ntange, nubwo ari commentaire negative, ariko nanone nk'uko twabivuze n'ubundi mukaduha ubwisanzure kuri ino radio itahuka, ubwo natwe turashimiye abaduhaye commentaire ziri negative, turazakira turazishimiye, ndetse turashishikariza n'abandi kuzajya bagerageza gutanga izo commentaire kubera yuko natwe biduha umucyo w'ibyo tuvuga tukaba twagira ibyo twishunguramo cyangwa se twisuzumamo. Urakoze cyane kumbwira nyine icyo inshuti n'abakunzi baraditawuka mu gihugu nyine baba baragiye bavuga. Ku rundi ruhande nanjye nakiriye ibitekerezo by'abantu ubona ko ariko ari intore, nabo bari mu mujyo nk'uwo ngo bavuga bati perezida wacu ntabwo mwamugereranya na Adolf Hitler, perezida wacu yaduhaye iterambere, dufite umutekano, dufite ibi n'ibi n'ibi, ariko ugasanga ibyo bavuga ntawe bihuriye n'icyegeranyo cyacu, ko icyegeranyo cyacu komparezo uko iteye turagaragaza ibyo ubutegetsi bwa Adolf Hitler bwakoraga n'ibyo ubutegetsi bwa Kagame bukora, ntabwo ibyo ngibyo batubwira. Ahubwo baravuga bati mwimuvuga ko ni perezida mwiza yaduhaye ibi n'ibi n'ibi, ugasanga rero ngiye mbona ko bajya hanze y'umurongo w'ibyo tuba tuganiraho. Natinze rero katwinjire mu kiganiro cyacu nyamukuru, turareba ku gice cya kabiri cy'aba bagabo babiri nyine, kuko ari byo twari twanganye ubushize ntitwabirangiza. Ndagira ngo ngo umwanya dukomereze aho twari twashoreje ubushize, tureba icyegeranyo cyangwa komparizo nyine y'ibiranga abo bagabo babiri. Ariko nanone hari abambwiye bati muzanatubwire no ku bandi, hari ba Idi Amin tujya tuvuga tuti twagereranya Kagame na Idi Amin, twazareba n'abandi banyagitugu tukareba, kuko wabivuze ati dictatorship yose ni imwe, abanyagitugu basoma igitabo kimwe. Ntabwo bizarangira gusa kuri Hitler, tuzareba n'ahandi hirya no hino abandi banyagitugu bakoze amahano nk'aya, tuzabakompare no kuri Kaga nabwo abantu babone ko atari Hitler gusa twahisemo, hari n'abandi twagereranya Kagame n'abo bantu. Ndizera ko nabyo zabidukoreraho, ariko nagira ngo dukomeze ku gice cyacu cya kabiri cy'iki kiganiro. Ijambo ni ryanyu. Nibyo koko tubifite muri gahunda rwose, ndetse n'impamvu tunabikora tubishimikirije ni uko ku isi yose nta muntu wifuza kwitwa umudiktateri cyangwa se umuntu utegekesha igitugu, yaba ari umubosi uhagarariye kampani runaka cyangwa se entreprise runaka, yaba ari umugabo mu rugo, yaba ari umugore mu rugo, yaba ari umwana, nta n'umwe uba wifuza gutegekeshwa igitugu. Noneho rero iyo bigeze nko ku gihugu, nta muntu n'umwe uba wifuza kuba yategekesha igitugu, ndetse n'abategekesha ibitugu, abategetsi b'abadiktateri cyangwa se abanyagitugu, nta na rimwe bajya bemera yuko bategekesha igitugu. Ubwo rero twebwe tukaba tuvuga tuti nk'abantu bashaka gutegekwa neza, abashaka kuyoborwa neza, bagombye kumenya nanone ubutegetsi bw'igitugu bukora gute, ni ibihe byiza byabwo, ni ibihe bibi byabwo. Abaduteze amatwi bafite gahunda yo kurwanya umunyagitugu, ntabwo warwanya umunyagitugu utazi imikorere ye utamuzi. Byaba ari nka bya bindi bavuga yuko kugira ngo umenye uwo muhanganye nawe ugomba kubanza ukamumenya neza, ukamenya strategi ze, ukamenya imbaraga ze, ariko noneho ukamenya faiblesse ze, ukamenya ibimucika, hari intege nke ze, akaba ariho umenya, akaba ari naho ushinga ibirindiro. Ibyo rero ntabwo twabivuga nk'abahashaka impinduramatwara mu gihugu ngo tureke kubagaragariza yuko
umuntu bahanganye nawe bagomba kumumenya umuzi n'umuhamuro kugira ngo bamenye aho batera ibirindiro byabo nimba koko ari baharanira impinduramatwara nyakuri. Nk'uko rero mubivuga nibyo koko abanyagitugu basoma mu gitabo kimwe twatangiye tugereranya umunyagitugu Habyarimana Juvenal wayoboye igihugu cy'u Rwanda tumugereranya na Kagame, ariko dusanga neza ibyo Habyarimana yakoze bidahwanye neza n'ibyo wagiranye na perezida uriho ubu ngubu, hari ibyo agenda yongeraho. Ubwo rero uko tuzagenda tuvuga abanyagitugu batandukanye, hari aho uzajya usanga bimwe abyujije ijana ku ijana n'ahandi utabyujije ijana ku ijana. Nibyo koko na twavuzeho Adolf Hitler mu mento we cyangwa se umwigishwa we yakoperaga yari umunyagitugu wo mu Butaliyane uwo bitaga Benito Mussolini, niwe yariho yari role model we. Ndetse no kwa Habyarimana we diktatire ye yari ijya kumera neza cyane nk'iya Mobutu. Ababayeho muri kiriya gihe murabyibuka ibintu by'umuganda muri Kongo babyitaga ngo ni salongo, muribuka ijambo rya perezida Habyarimana ryabagaho buri gihe gutangira amakuru watangiye ati banyarwanda banyarwanda kazi rigatambuka mu rwego rwa propagande, bikaba bihuye n'ibyo perezida wa Kongo Mobutu yavugaga ijambo kuri televiziyo rigacaho indirimbo za animation. Muri make abanyagitugu baragenderana. Ubu rero uriho muri iki gihe tuzabereka by'umwihariko uwo akopera cyane muri iki gihe. Tuzamubereka ubu ngubu ntabwo twababwira yuko adafite byinshi yigira kuri Hitler, ariko kuba ariko bose basoma mu gitabo kimwe nibwo tugenda tubafunguraho amapaje makeya. Reka rero ntabamajije amatsiko mbagereranirize umunyagitugu Hitler ndetse na Paul. Ubushize tutangira ikiganiro twababwiraga uburyo igitugu cye n'abayoborwa, aho twagaragazaga yuko urubyiruko rw'abanazi cyangwa se bitaga Hitler Youth twabagereranyaga n'intore urubyiruko rw'ishyaka riri ku butegetsi mu gihugu. Uyu munsi rero tugiye kubagereranyiriza personalite cyangwa se individu ya Hitler nk'umuntu ku giti cye hamwe na Paul nk'umuntu ku giti cye. Reka rero dusa nk'abagereranya twihuse. Adolf Hitler yavutse ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi 1889. Avuka ari umwana wa kane mu bana batandatu. Naho Perezida Kagame yavutse ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi 1957. Avukira i Tambwe, ahahoze ari komine Tambwe, ubu ni mu karere ka Ruhango, ni mu Rwanda. Nawe avuka mu bana batandatu nk'uko na Hitler nawe yavutse mu bana batandatu. Perezida Kagame we akaba yaravukanye n'abahungu babiri, bakaba yari afite mukuru we umwe na akaba yari afite n'abashiki be bane. Noneho rero murumva yuko bafite icyo bahuriyeho bose mu miryango yabo, bakaba bari abana batandatu. Noneho rero Hitler we yavutse mu muryango w'abakatolike, bari ababyeyi b'abakatolike, nyina akaba yari umwizera wo mu itorero ry'abakatolika. Ariko noneho Kagame we avukiye mu muryango wo twakwita nk'ibikomangoma, aho ise bitaga Deogratias akaba yari afitanye isano hamwe na Banamusinga, ndetse na nyina akaba yarakomokaga mu muryango w'Abega, akaba ariho abami b'u Rwanda bakundaga gushaka.
noneho rero dusubire kwa Hitleri, ise yari umuntu w'umusinzi, akaba yarazaga afite amahane mu rugo, akubita abo asanze mu rugo, akubita abana, akubita umugore. Murabizi uko abagabo basinze baza mu rugo, niko byagendaga. Hitler akiri umwana yagize violence domicile yakorerwaga na se kubera ibibazo by'ubusinzi. Naho se wa Kagame akaba yari kubera ko yakomokaga mu muryango wa cyami, we ntabwo yakurikije iby'icyami byo gutegeka, ahubwo yakoreye mu muryango, akaba yari yarigiye mu bintu byo gucuruza ndetse n'ubworozi. Se wa Kagame rero akaba yarabaye hariya ari umuntu uri successful mu gihe cye, kubera aho yakomokaga mu muryango wa cyami bitandukanye n'ibyo Hitler yari yarabayemo. Mu mwaka w'1909 rero Hitler nibwo yari afite imyaka 11, yavuye aho yabaga yimukiraga aho bita Sinzi, atangira amashuri yisumbuye. Noneho rero Kagame we yatangiye amashuri ye afite imyaka 9. Murumva yuko umwe yatangiye amashuri ye akiri mutoya, undi ayatangira akuze. Mbere yuko nyuma y'imyaka 2 gusa, Perezida Kagame n'umuryango we bagize ibibazo bijyanye na revolusiyo muri 1959. Umuryango wabo ubona yuko nta mahoro uzagerera hariya mu Ruhango, noneho wimukira, ubanza kwimukira mu Mutara aho nyina yakomokaga. Noneho rero nyuma y'igihe gitoya mu mwaka w'1961, ise yamaze kubona yuko mu gihugu harimo violence nyinshi, nta gahenge gashobora kuzaboneka kugira ngo azagaruke mu bye inaha ngaha mu Rwanda, ahubwo aheta akomeza hirya, aragenda ajya hakurya y'umupaka ajya muri Uganda. Aho rero muri Uganda akaba yaragiye mu ikambi y'impunzi. Noneho rero Hitler we yagiye muri Australia, niho yavukiye hafi y'umupaka w'Ubudage na Australia. Noneho we atangira ibyerekeranye no kujya mu ishuri afite imyaka 17, nibwo yatangiye kujya mu ishuri rya secondaire kubyerekeranye no kwiga ibyerekeranye no gushushanya. Naho Kagame we kubera yuko sisiteme anglophone yo mu gihugu cyo mu Bugande yari yakoreragamo, akaba yaragiye mu ishuri rya secondaire, mu ishuri rya primaire ryo bitaga Ntare school, mu mashuri abanza. Akaba yari umwana w'umuhanga ufite amanota meza mu ishuri, nubwo yakomokaga mu muryango w'impunzi, afite imibereho mibi y'abantu babaho mu mpunzi. Noneho rero Kagame ariga amashuri ye arayatsinda, ndetse ayatsinda neza, aba muri batatu ba mbere. Noneho rero abana barangizaga primeri bafite amanota meza, batatu ba mbere bahabwaga buruse na leta yo muri Uganda. Ariko noneho Perezida Kagame we arayimwa kubera yuko atari umugande, ahubwo ayimwa kubera yuko yari impunzi, kubera uburenganzira atagomba kubunganya na bene gihugu b'abagande. Iyi rero iyi ni seriya ya kabiri yagize nyuma yo kujya mu buhungiro. Atangira kugira seriya yuko abujijwe amahirwe no kuba ari impunzi. Noneho rero uyu tugaruke kuri Hitler nawe tugiye kugereranya, tumaze kubona yuko ageze muri Australia atangiye kwiga amashuri ye yisumbuye, yahasanze umwarimu w'umugabo wigishaga isomo ry'amateka, akaba yari afite nationalite y'Ubuyahudi. Muri iryo shuri niho Hitler yatangiye kubona urwango ku Bayahudi, ndetse nawe atangira kubishyira mu bikorwa, atangira kubigira ibye. Noneho arangije amashuri ye, uyu Hitler yagiye kwiga amasomo y'ibyerekeranye no gushushanya, amasomo y'ubugeni, ibintu byerekeranye no gushushanya.
akora application cyangwa se asaba kwemererwa kwiga mu ishuri kugira ngo arebe uburyo yanonosora impano yari afite yo gushushanya mbere yuko nawe yari umwana w'umuhanga mu mashuri yigaga. Ariko noneho ntabwo yabashije kubona admission kubera yuko mu bantu barenga igihumbi bakoze icyo kizamini hemerewe gusa abana 28 kugira ngo bajye kwiga ibyerekeye no gushushanya mu by'ubuhanga. Ahangaha nawe abageze igikomere cya kabiri kiyongera kubera yuko ise yamukoraga violence domicile akajya amuhohotera mu rugo amukubita imigeragira gute, ariko noneho aza gucibwa intege n'uko yangiwe kujya mu ishuri yashakaga kwijyamo kujya kwigamo biramukomeretsa. Hiyongeraho n'uko na se yapfuye ari muto cyane, nako nyina yaje gupfa ari muto cyane, akabarishwe na kanseri. Noneho rero akimara kubona yuko bamwirukanye uyu hitere mu mashuri ye, yatangiye kubona yuko yihebye, ubuzima bwe burangiye, icyizere cy'ahazaza kimuyobeye. Nyina yamaze gupfa, wamwitaga hose yari abataye arigendeye. Noneho rero agira agahinda gakabije abitewe no kwiheba no kugira ububabare n'ibijyanye no gusharirwa n'imibereho. Noneho rero ahitamo kujya kwibanira n'abagabo, akajya ajya kwihurisha nabo abantu b'abagabo babaga barangije akazi akariwe ajya kubana nabo. Aza kwisanga aba mu mazu agenewe abantu batabagira aho baba cyangwa se homeless hostels, yagenewe abantu badafite akazi. Aho ngaho rero yahagira nanone iyindi mibereho mibi kubera ko na yakubitwaga cyane akicishwa inzara akahagira imibereho mibi. Ibi rero byose byakomeza kumwangiza mu buryo bw'imitekerereze. Ikindi rero aho ngaho yabaga muri ubwo buzima yabeshwagaho no gushushanya amazu yari yarabonye muri Vienna aho yagiye kwiga amashuri ya secondaire. Aho muri Vienna niho yafatiye amasomo yo kwitegereza abantu ndetse n'ibintu bya politiki. Ubwo yari aho ngaho muri izo hostel muri iyo mihanda nibwo yatangiye kujya yiga ku bantu areba imyitwarire y'abantu ndetse akabana interese ku bibazo bya politiki, akareba ibibazo bya sosiyale bihari, cyane cyane akibanda ku matwara y'ishyaka ryari ririho ryo byitwa National Socialist cyangwa se ishyaka ry'abasosiyalisiti. Aba basosiyalisiti rero bakaba bari abantu ubundi bafite imibereho iriviyora cyangwa se yo kugira nabi ku bantu batemera imyemerere yabo. Niho yafashe ayandi masomo abona yuko nubwo ubuzima bubayeho nawe bushaririye, afata umwanzuro yuko azabeshwaho n'amayeri ndetse n'imbaraga. Ubwo rero aho ngaho niho yatangiye kugira imbaraga z'ibitekerezo byabana yuko uretse nubwo mu bitekerezo bye bitagira nabi ariko kubera imbaraga cyangwa se violence abasha kuzaba umuntu runaka. Mwaka w'igihumbi 1910 hari hari abayuda bitwaga abayuda babaga hariya bagiraga hagati y'ibihumbi 175 babaga aho ngaho muri uwo mujyi w'i Vienna. Iryo shyaka ry'abanazi rikora ikintu cya antisemitisme cyo kwanga abo bayahudi babaga muri uwo mujyi w'i Vienna. Mwaka w'igihumbi 1914 Hitler wari aho ngaho abaho ubuzima twakwita nk'ubwo mu muhanda cyangwa se mu rurimi rwumvikana ari nka mayibobo, yari afite inyota yo kuba yaba umutegetsi, yaba umuntu urwanya iyo myemerere yemeraga yo kwanga abayahudi. Noneho rero atangira kwihuza n'abo banazi bari bafite n'ubundi imyumvire y'urwango bangaga abayahudi. Noneho rero ajya mu gisirikare afite imyaka 25 cyangwa se mu mutwe witwaraga gisirikare mu ntambara ya mbere y'isi yose yabaye mu mwaka w'igihumbi 1914. Ageze mu gisirikare rero nibwo noneho yongeye kugarurirwa icyizere kuko ageze aho ngaho mu gisirikare yigishijwe imbunda ndetse ahabwa imbunda, aba ahawe igikoresho yizera yuko kizamugeza ku butegetsi, kizamugeza ku byo ashaka byose kugira ngo azabashe gutsinda abo ngabo yizeraga yuko ari abanzi be cyangwa se ari abantu yangaga.
noneho reka tubigereranye na Perezida Kagame. We yagiye mu gisirikare afite imyaka 22, ariko gatoya tugarutse inyuma gatoya kuri 1977. Kagame yari afite imyaka 22 yagarutse mu Rwanda, ndetse yagarutse burya inshuro ebyiri. Araza bwa mbere asura abo mu muryango we, arongera bwa kabiri amara nk'amezi 8, arongera asura abandi bantu b'inshuti ze. Araza asanga Perezida Habyarimana wari waramaze gukora ku kudeta mu mwaka w'1973, yaratangiye politiki yo kuzahura ubukungu, yo kubaka ubukungu Abanyarwanda bashyize hamwe bakora bagira neza igihugu cyabo, bafite gahunda yo kucyubaka, ndetse n'imiryango mpuzamahanga yitayeho cyane ubutegetsi bwa Habyarimana iba amafaranga menshi yo kubufasha kugira ngo bagere ku iterambere yifuzaga. Noneho rero Kagame ageze mu Rwanda asa nkaho agize ikintu cy'ishyari cyo kubona yuko abari mu gihugu mw'imbere babayeho neza, cyangwa se bafiteho imibereho ibaye myiza kurusha abo yarasize mu nkambi. Afata umugambi rero yuko byanze bikunze agomba kuzagaruka mu gihugu kugira ngo akureho ubwo butegetsi bwamubujije amahirwe, bugatuma we n'umuryango we bajya kuba ishyanga. Aha rero niho Kagame yatangiye kugira ibitekerezo byo kwiyegereza abasirikare. Aha ngaha rero ahagana mu mwaka w'1977 1978 nibwo yatangiye kwiyegereza Abanyarwanda bari abasirikare, harimo na Fred Rwigema. Bakaba baragiye mu gisirikare cya Museveni ubwo aratangiye urugamba rwo kubohoza ubutegetsi bw'igitugu bwa Idi Amin, akaba arajyanyemo hamwe n'abandi Banyarwanda. Iyo rero Kagame nawe akimara kugera mu gisirikare icyo kwa Museveni, nawe yigishijwe imbunda, abahawe uburenganzira bwo gufata mu ntoki bwo gutunga igikoresho kibasha kumugeza ku byo yifuzaga byo kuba yazagaruka mu Rwanda, kugira ngo ase nk'aho yakwigobotora abari baramugize impunzi. Noneho rero ageze mu gisirikare hariya mu ishyamba, nanone personalite ye yari personalite yamutumaga ari umuntu twakwita nk'umuntu w'umugamba cyangwa se ushakisha imyanya mu nzego zo hejuru za gisirikare, akagaragaraho ibitekerezo bigaragaramo guteranya bagenzi be, yikundishwa ku bantu bakuze kugira ngo agaragare neza. Noneho rero ubwo bugambanyi bwe bwaje kumuhira kubera yuko mu mwaka w'1980 abifashijwemo n'abandi Banyarwanda yazamuwe mu ntera, ahabwa ipeti rya Liyetona, akaba atangiye kuba umuofisiye. Aha ngaha bakaba baramuhaye amahugurwa yo kujya kwiga ibyerekeye n'ibya gisirikare mu gihugu cya Cuba, aho Fidel Castro yari umuyobozi kubera koperasiyo yari afitanye na Uganda bamaze gufata ubutegetsi, kugira ngo yige ibyerekeye no kuyobora urugamba rwa gerilya cyangwa se urugamba rw'inyeshyamba. Tugarutse inyuma gatoya, ntabwo twavuzeho mu magambo avunaguye amabyiruka ya Kagame. Abakurikirana batubwira yuko nanone Kagame ubwo yari muri buriya buzima isi nawe yaje gupfa, aba imfubyi yiyongeraho kuba yarabujijwe amahirwe yo kuba umuturage mu gihugu cyamubyaye, agira n'ibindi bibazo byo kuba yarangiwe kubeshwaho n'ubwenge bwe, agakoreshwa akarutishwa abene igihugu bw'aho yari yahungiye, ibyo ngibyo byamubereye ikibazo. None nawe ajya kuba umwana wo mu muhanda, nk'uko n'ubundi Hitler nawe yabaye umwana wo mu muhanda aba mayibobo. Abamuzi bakavuga ko yakoraga ibintu byerekeranye n'ubumayibobo bwo kwambura cyangwa se bwo kucabiranya, ibyo kugurisha amafaranga y'amahimbano, kugurisha amazahabu ya feke, kubeshya abantu, ndetse rimwe na rimwe no kwiba ibikoresho cyangwa se amafaranga y'abantu babaga bari aho ngaho muri street. Reka rero tujye imbere turebe amaze kugera mu gisirikare. Mu mwaka w'1980
ubutegetsi bwa Museveni aho ngaho muri Uganda bwamuhaye promotion aba major. Amaze kuba major rero Perezida Museveni amuha amahegurwa yo kujya muri Amerika kugira ngo yige ibya gisirikare, yige ibya administration mu rwego rwa gisirikare nk'uko bifuzaga yuko ubutegetsi bwigira imbere. Rero ahagana mu mwaka w'1986 Museveni yafashe ubutegetsi afite abasirikare barimo n'abanyarwanda. Yenda twafata nk'urugero tukavuga yuko mu 2014 by'abarwanyi Museveni yari afite hari harimo abasirikare b'abanyarwanda 4,000. Urumva yuko uyu nguyu ari umubare munini cyane uwugereranije n'abarwanyi yari afite. Ni ukuvuga ngo hafi kimwe cya cumi cyose kirenga mu basirikare 2014 Museveni yakoresheje abanyarwanda 2,400 barimo na Kagame ndetse n'abagenzi be bari bari muri kiriya gisirikare. Kagame rero yahise azamurwa mu ntera agirwa majoro muri ya mwaka w'1986 avuye mu mahugurwa ibyerekeranye n'ibya gisirikare ndetse aba umukuru ushinzwe iby'iperereza. Aha ngaha mu byerekeranye n'iperereza nanone karagiteri yakunze kugaragaza yuko ari umuntu uri ambisiye. Sinzi uko nagerageza gusobanura ambisiye mu Kinyarwanda, ahubwo twamugereranya nka wa muntu uba ufite ubushake bwo kugera ku bintu byiza. Umuntu ufite ubushake, ubushake yari afite bwa ambisiye yari afite bwari bwo kuzamurwa mu ntera cyangwa se kwibonekeza kugira ngo azamuke mu ntera akagambanira bagenzi be ndetse abo abatumva neza we cyangwa se akaba yabagirira nabi. Iyindi karakteri yamugaragazaga ubwo ari umusirikare ni uko ari umuntu uri treviora. Nta gisubizo cyerekeranye n'ibindi yatekerezaga, ahubwo igisubizo cyose yakibonaga muri violence. Ibintu byerekeye n'ubugizi bwa nabi, igisubizo byose yabonaga muri violence nibwo buzima bwe yabayeho. Ubugizi bwa nabi cyangwa se gushaka ibisubizo bivuye muri violence bihwanye nanone n'imyitwarire y'umunyagitugu bita Hitler. Kubera yuko nawe kuko Kagame yahawe akazi ko kuba manego cyangwa se kuba muri service ya spying cyangwa se ya kuba maneko mu 1914 ubwo intambara y'isi yabaga Hitler agiye mu ngabo z'abanazi nako z'abadage bagiye kurwanya intambara agiye mu ntambara nawe yagizwe maneko kugira ngo ayejya kuruha imbere abanze aneke imbere aho bagiye gutera agaruka abwire abagenzi. Aha rero naho akaba yari hafi yo kuba yaraswe yagera gute nawe akomeza gushaka uburyo yakora ibishoboka byose kugira ngo inzozi ze zo kugira ngo azaneshe abayahudi urwango yari afite mu mutima we ruzagere mu bikorwa. Noneho hagana kuri tariki 25 z'ukwezi kwa 12/1914 habayeho uguhuza kw'abasirikare b'Abadage n'abasirikare b'Abongereza. Abasirikare b'Abongereza n'abasirikare b'Abadage barahuye kugira ngo baganire. Kuri Hitler we byagaragaye yuko ari ibintu by'akagambane, aho abayobozi be bavuze ngo bagende basuhuzanye n'abo bayobozi b'Abongereza, abibona yuko ari ikintu cy'igisaba aho agiye guhana ikiganza n'abantu bahanganye ku rugamba. Ibi ngibi byagaragaye nk'aho abayobozi bamutengushye, bisa nk'aho atabyishimiye. Uku kutishimira abayobozi kwe kwagiye kugaragara nanone no kuri uyu munyagitugu Kagame, kubera yuko yakunze kujya agirana amakimbirane na Rwigema ku bintu byinshi batumvikanaga nabyo bikaba bifitanye isano. Noneho rero mu ntambara y'isi yose Abongereza bari bafite urugamba barwanaga n'Abadage, Abongereza bari bafite imbunda zirasa gazi. Iyo gaze rero ikaba ari ifite ubushobozi bwo kwangiza imibiri y'umuntu mu maso, bakagira ibibazo mu maso ndetse no kuririmba.
noneho abasirikare baraswaga bakagerwaho n'ibyo byose bapfaga amaso ariko nyuma y'iminsi ibiri itatu bakongera bagakira. Kitere we rero bamurasa ntabwo nyuma y'iminsi ibiri itatu yahise yongera ngo asubire amaso yongere abone nk'uko abandi byagendaga, ahubwo we kubera ko yari acitse intege imitekerezo yari yangiritse ntabwo amaso yabashije kongera kubona, ndetse avanwa aho ngaho ajya kuvurizwa kubera ko intambara yaberaga mu majyepfo y'igihugu cy'Ubudage hafi ya Australia, ajyanwa ahagana mu majyaruguru y'Ubudage kugira ngo ahabwe ubuvuzi. None rero abavuzi bamwitagaho basanze ubuhumyi bwe atari ubuvuzi bujyanye n'iby'umubiri cyangwa se muri fiziko muri fiziko, ahubwo ari ibyerekeye n'imitekerereze. Noneho kugira ngo akire basanze yuko bagomba kubustinga his ego cyangwa se ubwibone bwe bagasa nk'aho babukanguye. Nibwo rero bize strategie yo kugira ngo bamwerekane yuko ari umuntu ukomeye. Abaganga rero b'abapsikologe muri kiriya gihe baramuganirije baza kuvumbura yuko icyatumye ikintu cyababasha cyane ari uburyo abantu yari ifite n'icyizere yuko agiye kuba umurwanyi uzakura Abadage mu bucakara bw'amahanga bw'Abayahudi, ahubwo yatengushwe n'abantu. Noneho ahubwo abapsikologe bamaze kubona yuko ari umuntu ufite ikintu cyo kwikura cyangwa se cy'ubwibone, basa nk'aho bagendeye kuri icyo ngicyo biga strategi y'uburyo bamugarurira amaso ye akongera gukora. Bafata rero buji bayishyira imbere y'amaso ye bamuvugiraho amagambo aravuga bati Hitler uri umuntu ukomeye cyane, tukizeye yuko uri umuntu udatangaje uzakura iki gihugu cy'Ubudage ugikure mu bibazo kirimo, uri umuntu w'igitangaza, ntutangazwe n'uko aya maso yawe atabona ariko kubw'imbaraga zawe wibitsemo ntucike intege rwose bizakunda. None rero ubwo bwibone bwe bwatumye n'ubundi iyo ndwara iri psikolojiki idatuma umuntu abasha kureba neza ibasha kuzamuka, ituma noneho abumbura amaso arongera arabona vizio ye cyangwa se amaso ye arongera arakora neza. Ibi rero nanone twabihuza na ego ya Perezida Kagame, aho muri ziriya ntambara yagiye ahabwa misiyo zo kujya hanze, kujya muri Cuba, kujya muri Amerika kwiga, bigatuma yibona yuko ari umuntu w'igitangaza, ari umuntu ukomeye, uzabasha no kugera kuri top hejuru akaba yabasha umuntu ukomeye cyane kugira ngo abashe gutegeka abandi nk'uko yumvaga yuko abasumba bose ari umuntu w'igitangaza. Noneho rero tugaruke kwa Hitler mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'1918 yari kaporale. Noneho rero yari akiri muri ako gahinda ko kuba akiri kwa muganga akiri kwivuza atarakira neza, aza kugerwaho n'inkuru mbi yuko Abadage batsinzwe intambara y'isi yose bamanitse amaboko. Noneho aravuga ati amaso yanjye nubwo akize birara nta kintu bikimaze, ariko ndabizi yuko buriya Abadage ntabwo bajya batsindwa, ahubwo buri impamvu batsinzwe ni ukubera abagambanyi batwihishemo, abagambanyi baturimo nibo batumye tubasha gutsindwa. Noneho rero urwo rwango rukomeza kumuzamukamo cyane bitewe n'uko Abadage batsinzwe iyo ntambara mu mwaka w'1918. Noneho uko gutsindwa ahita kugereka ku Bayuda cyangwa se ku Bayahudi ndetse n'abanyapolitike batavugaga ibyerekeye batemeranyaga n'ibyo ishyaka ry'abanazi remeraga. Noneho mu mwaka w'1919 yarakize noneho agaruka muri kapitali ya Munich mu Budage. Intambara yararangiye noneho ajya mu rindi shyaka ry'Abadage, ishyaka ry'abantu b'abahinzi cyangwa se ry'abakozi, ikaba ari ishyaka ryitwaga Workers German Party cyangwa se ishyaka ry'abakozi. Iryo shyaka rikaba ryari ishyaka ritoya cyane rwose ritari rifite umuntu urihagarariye mu nteko ishinga amategeko, nta mudepite n'umwe ryari rifite, ahubwo rikaba ryari rifite abayobozi bakeya
ariko mu myizero yabo bakaba bari bafitiye urwango abayahudi. Noneho rero Hitleri abakuru b'iryo shyaka baza kumubona yuko ari umuntu ufite impano yo kuvuga, ari umuntu ufite uri très eloquent ubasha kuvuga imigambi ye ikumvikanwa cyane, ahita agirwa umukuru wa propaganda cyangwa se agirwa shefu wa propaganda w'iryo shyaka ry'abakozi b'Abadage, rikaba rero ryari ishyaka ryitwaga Nationalist Socialist German Workers Party cyangwa se ishyaka ry'abanazi. Agirwa umuyobozi wo ku rwego rwo hejuru muri uwo mwaka, akaba ariho yaje kujya i Vienna atangira kubona ibyerekeye na violence zahakorerwaga. Ibi rero bikaba bihuye nanone na promotion nanone Kagame yabonye, aho yagizwe umuyobozi mukuru w'igisirikare cya FPR, abo musirikare w'inkotanyi asimbura Rwigema nyuma y'uko aramaze kuva ku rugamba. Murumva yuko aya ni amahirwe cyangwa se ni opportunite aba bombi bari bamaze kubona wo kujya kuri top yo kuyobora amashyaka amwe n'amwe. Akimara kuba umuyobozi w'iryo shyaka yahise ashinga umutwe witwara gisirikare ubogamiye kuri iryo shyaka ry'abanazi. Abo bakaba ari urubyiruko cyangwa se ari abantu bitwaga ab'amashati y'ikijuju. Uwo mutwe witwaraga gisirikare ukaba ari wari wiganjemo abavuye ku rugero cyangwa se abari abasirikare, abo twakwita abari abademob batsinzwe iyo ntambara y'isi yose. Bakaba bari bafite imyitwarire yo kubyubugizi bwa nabi, bakarwana, bagakubita ndetse bakica abo batumva, abadafite imyemerere imeze nk'iyabo. Aha ngaha twabigeranya nka bimwe byo mu Rwanda mbere y'intambara, aho interahamwe zari ziri très agressive ku bantu batemeraga kimwe ibyo interahamwe zivuga, cyangwa se no muri iki gihe nanone tukaba twabigeranye n'uko intore zitajya na rimwe zemera yuko hari umuntu ubasha kuzichallenginga. Usanga babura uko bagenza abantu batavuga na rimwe nabo rimwe, bakaba bashaka kubica, kubafunga, abandi bakaba babagira nabi mu buryo butandukanye. Noneho rero mu mwaka w'igihumbi magana cyenda makumyabiri na gatatu Hitler yateguye kudeta iramupfubana. Yamaze kumenya yuko uwari premier ministre yakoresheje inama ako agirwamo na inspiration ya mugenzi twababwiye tugitangira uwo bitaga Mussolini, aho yifashishije urubyiruko rwe bitaga black shed cyangwa se abagabo b'amashati yirabura, bazengurutse umujyi wa Roma bafata ubutegetsi. Mussolini hamwe n'abasore be rero abo twakwita ba rushati rwirabura cyangwa se black shed, bakaba bari abagabo bagera ku bihumbi mirongo itatu bakoze urugendo i Roma bafata ubutegetsi. Noneho rero mu kwezi kwa cumi na kumwe mu gihumbi magana cyenda makumyabiri na gatatu Hitler yateguye kudeta afata aba brown shirt rwa rubyiruko rw'abanazi, nabo bakora urugendo berekeza mu ma Vienna aho premier ministre yakoresheje inama adekarara revolution, ndetse bagaruka muri capitale i Munich mu Budage, capitale y'Ubudage. Ariko igipolisi kirabimenya kiburizamo urwo rugamba, bicamo urubyiruko rw'abanazi cumi na bane, umuntu umwe arakomereka. Umuntu umwe akomeretse ni Hitler wenyine. Baramuvuza, bamaze kumuvuza baramukatira, bamukatira imyaka itanu. Ageze rero muri gereza niho Hitler yandikiye cya gitabo kizwi cyane cyitwa ngo Urugamba rwanjye, niwe yanditsemo amabwiriza cyangwa se ibitekerezo bye byose byuzuyemo urwango yangaga Abayahudi. Mu gihumbi magana cyenda makumyabiri na kane rero nibwo icyo gitabo cye cyasohotse. Twagerageza kubabwiramo ibintu bimwe na bimwe birimo nko muri icyo gitabo, kikaba cyari igitabo twakwita ngo ni Nazibuk cyangwa se igitabo cy'amatwara y'abanazi, aho bavuga yuko abanzi bakomeye cyane b'Abadage ari Abayahudi, bakavuga yuko Abadage ari ubwoko buzima bukomeye nk'uko nabibabwiye mu kiganiro cyabanje, bagomba kuba bari fit physically mu rwego rw'umubiri bakomeye, ari barebare, bafite imbaraga, bafite amaso meza, bafite igikundiro, bakaba ari ubwoko bwiza.
ikabyari muri iki gitabo akaba yaravuze yuko abakomeye akaba ari intwari zihesha igihe kigeze cyo kugira ngo bigobotore ingoma y'abantu bari muri bo babakuremo ahubwo babe irase iri pie cyangwa se ubwoko butavangiye bwiza butavangiwe n'ubwoko bubi. Ubwoko bubi rero bakaba barabugereranyaga n'abayahudi n'abandi bantu b'abadayimoni cyangwa se bafite imitekerereze itameze nk'iyabo. Ibi bikaba bihuye nanone n'ibyo tubona mu butegetsi bw'iki gihe aho usanga abambari b'intore bita abo batumva rumwe bakabita abadayimoni bakabita amashitani akwiriye kwicwa. Ibi rero bikaba bihuye neza n'ibyo uyu mutegetsi Hitler yari yaranditse mu gitabo cye cyinshi yise ngo My Struggle cyangwa se intambara yanjye. Noneho rero imyaka itanu irangiye cy'Ubudage cyagize ibibazo by'ubukungu kubera yuko Amerika yafatiye ibihano igihugu cy'Ubudage. Noneho rero abari barashoye amafaranga mu Budage amakonti barayahagarika kubera ibihano byari byabaye kubera ibibazo by'ubukene igihugu kigira ibibazo. Noneho rero Hitler rero amaze kuba umushefu w'iryo shyaka ry'abanazi akora propagande aravuga neza cyane aza gutorwa abashenseri cyangwa se abaperezida w'Ubudage ashyirwa ku butegetsi n'Abadage mu rwego rwa demokarasi. Ariko noneho iryo shyaka ryagiye ku butegetsi rikaba rya shyaka n'ubundi ryari rifite imyumvire ikaze yo kuba itumva abo bameze kimwe ari abantu bagomba gupfa abantu bafite ivanguramoko mu ishyaka ryabo. Reka rero nsabe Serije nimba akiri gutegura audio namubwiye ngo ntegurire mbere yuko mbibabwira mbanze mbabwire rimwe na bimwe biri mu mavu n'amavuko by'ivangura mu moko byarangaga abayoboke b'ishyaka ry'abanazi bo bizeraga yuko abadage ari ubwoko bwatoranijwe n'Imana bugomba kuba ari ubwoko butagomba kwivanga n'abandi bantu ngo babuvangire bazabyare abantu babi. Iryo shyaka muri icyo gitabo kandi banditse yuko abantu bafite genetiki cyangwa se bafite akarande katari keza uruhererekane cyangwa se inkomoko itari nziza bagomba kugirwa ingumba cyangwa se kugirwa ingumba cyangwa se sterilisation naturelle bakakubuza urubyaro cyangwa se bimwe mu kinyarwanda bita bakagukona. Noneho rero muri ibi byerekeye no gukona abantu bagera ku 400,000 bari barakonwe cyangwa se bakorewe sterilisation mu rwego rwo kugira ngo basigane ishyanga ryiza cyangwa se ubwoko bwiza bw'ubuziranenge. Ishyaka ry'abanazi ryabaye deklare yuko ari ishyaka rukumbi n'ayandi mashyaka cyangwa se nta bindi bitekerezo bigomba kuvugwa mu gihugu. Ishyaka ry'abanazi ryafashe umugambi wo kwica abanyapolitike n'abandi bose batemeranyaga nabo mu myumvire. Ishyaka ry'abanazi kandi ryafashe umugambi wo kwica abanazi babaga mu gihugu cy'Ubudage. Ishyaka ry'abanazi kandi ryafashe na bamwe muri bo bari bafatanyijemo Hitler akibonagamo nabo arabica. Hagana mu gusoza k'umwaka w'1933 habayeho inama cyangwa se twakwita umwiherero w'abayobozi w'ishyaka ry'abanazi ryabereye mu majyepfo y'igihugu. Ahangaha Hitler yishe abakozi cyangwa se abayobozi abashefu abayobozi abayobozi mu rwego rwo hejuru rw'ishyaka ry'abanazi bagera kuri 200,000 abicira aho ngaho mu nama kugira ngo atere ubwoba abandi bayobozi n'ubundi bagira ubwoba baboneye ko nta wundi muntu nta mikino agira ari umuntu w'umubi cyane ari umuntu uri viola utagiye imikino ari umuntu ugomba gutinda. Abiba rero ubwoba mu bo bari bagize twabigeranye rero n'imyihero igibaho aho usanga ishyaka ry'ubutegetsi rifata umwanya rukajya gufata abayobozi b'ishyaka rya FPR n'abandi bayobozi bo mu rwego rw'igihugu bakabajyana mu ngando mu kigo cya gisirikare haba cyane cyane mu minsi yashize bakundaga kubikora igako burya nta kundi baba bakora ni ku rwego rwo kubatera ubwoba. Ibi bikaba bisa nanone n'ibyo ubutegetsi bwa Hitler bwakoze muri uriya mwaka.
mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na gatanu nibwo amateka y'uburenganzira bw'abayuda yasinywe Burundi, avuga yuko ari abantu bagomba kwicwa baba abanzi deklare mu rwego rw'amategeko ko ari abantu bagomba gupfa. Reka rero nsabe Serge niba yamaze kubona yabo tugenda aho zimubwira ayidukinire, noneho tuvuge ibyerekeranye n'iby'umunyagitugu nawe dufite ahangaha mu gihugu cy'u Rwanda. Kijya kimbabaza ni kimwe cyari cyo ndigurata gusa ni kimwe ko ibihe bihinduka vuba, bigenda bihinduka vuba, ibihe byahindutse vuba, abicaga umuntu atabahagije bihagije. Icyo ni cyo cyaha numva mfite, ntabwo twakoze, ntitwashoboye gukora ibihagije kugira ngo bicaga, kuko bicaga n'aba bari aha muri Turukwazi bagiye tutabonanye tudahuye na bo. Umuntu ajya kubamareramo rwose mujinya, bakajyana bakagira icyo bajyana bavanye mu Rwanda, n'abariya bandi baducitse bakambuka, ubu bakaba bagaruka tukabakira neza tukabasigeza mu kongera kuba mu Banyarwanda. Ikijya kimbabaza ntabwo twabonye umwanya wo kugira ngo bamwe bo kugera hakurya kubajya. Nicyo kimbabaza. Na RPF nayo ngo yarishe, yishe abantu, yishe abahise, yishe abahise miliyoni zikarinda zambu zimaje kwisha. RPF yishe abahise, RPF igira neza gusa cyangwa yararangaye sinzi, ariko nta ngirango nuko ubushobozi butari buhari buhagije, kuko byadusanze nyine ntitwayeho gukora buri kintu cyose uko gishoboka. Niyo mpamvu nsubiye inyuma nkicuza nkabona, ariko umutima wo twari tuwufite, aho gupfa miliyoni imwe iyo dushobora gukiza ibihumbi magana angahe, kubera ko twashoboye gukora ibishoboka iyo tuza kugira ubwo bushobozi, nicyo cyabaga kurushimira. Ibyo rero nicyo kimbabaza gusa, naho ibindi RPF ahubwo yari ikwiye kuba ifite urubanza n'abisha abantu n'ababashyigikiye, niyo ikwiye kuba ihagarara ahantu igacira abantu, ntabwo yo kwicira urubanza bishoboka, bifite n'aho bishingiye. Ariko icyo cy'umwenda niwo numva mfite, ntabwo twakoze bihagije, nk'uko mumaze kubyumvira rero, uyu muyobozi tumaze kugereranya na Hitler ntabwo yabonye umwanya uhagije wo kugira ngo amareremo umujinya afitiye abantu bambutse umupaka w'u Rwanda bakajya muri Congo. Abandi bantu yagiriye umujinya ukabije ni abandi bantu bari baraje muri zone Turukwazi, abo bantu abafitiye umujinya ukabije. Uwo mujinya rero buriya ntabwo waje mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane, ahubwo ni umujinya wagiye ukura wongerwa mbere kuva afite imyaka 22. Abasirikare b'abakongomani b'abazayirwa baje gutabara Perezida Habyarimana, abo ngabo kuva baraje kurwanya Inkotanyi, nta na rimwe uyu muyobozi witwa Kagame azigera abaha imbabazi. Ikizabura gusa ni ubushobozi, kandi akaba avuga ati ubushobozi turacyabwubaka namwe FPR mwari mukwiriye kumva ibyo turwana nabyo. Abasirikare b'Abafaransa baje gutabara Habyarimana mu rugamba rw'Inkotanyi bakamubuza kuza gufata ubutegetsi, abo ngabo abafitiye umujinya, abafitiye inzika. Abasigaye mu gihugu bagize amahirwe yo kuba mu butegetsi bwo kwa Habyarimana, abo ngabo nabo abafitiye urwango, abafitiye inzika, ntabwo izagera ibaho igihe azabonera amahirwe, igihe azabonera ubushobozi nk'uko amaze kubivuga, umugambi we azawushyira mu bikorwa. To utari abanyarwanda ni bataba amaso. Ibi rero tubigereranye n'umunyagitugu bita Hitler,
kite urwango yakomeje kugira yakunze kugereka ku Bayahudi ndetse n'ibibazo ubutegetsi bw'Ubudage bwakomeje kujya bugira mu gutsindwa intambara yakomeje kuvuga yuko biterwa n'ubwoko bubi ishyaka FPR naryo rifite abantu ibona yuko ari abantu babi ifite imyigishirize ubungubu y'abanazi yo bitwa yuko hariho ubwoko buzima butunganye bukomeye bwiza ufite ubwenge kurusha ubw'abandi ubwo bwoko bukaba bwararangijwe bwarakorewe jenoside bwakorewe jenoside n'ubundi bwoko mu gihugu cy'u Rwanda bwo bita ubwoko bw'abahutu abo rero bose Kagame abafitiye urwango nujya mwumva ndi umunyarwanda buriya badusogongezaho gatoya uko yigishwa na Perezida Kagame itandukanye n'uko abandi bose bayigisha kuko ko bayigisha siko we ayigisha we ayigisha avuga yuko ubwoko bw'abahutu ari ubwoko bubi bufite rwose amashereka mabi rwose ingengabitekerezo buri ubwoko bwavunwe bugomba gushyiraho abandi bantu nabo babi ndetse kurusha n'abandi nabo ubwoko bw'abatutsi ba challenginga cyangwa se bavuguruza bakanyomoza iby'ubutegetsi bwe nibo ahubwo avuga ati barani nabo babi ubageranije n'abakoze jenoside ngira ngo mwarabyumvise kwa Idamange kwa Karasira kwa Rwigara bariya abantu bose bagerageza kumuvuguruza abambarire abumvise psikolojiye cyangwa se amasomo ye bavuga yuko ahubwo bari abantu bari inyuma y'abajenosideri ari babi cyane kurusha abajenosideri noneho rero ubushize twabasobanuye yuko Hitler yabonye yuko abantu bakuze batari kumwumva batari kumuha icyizere ku burambe bwe ku butegetsi bwe yifashishije urubyiruko twabagaragaje yuko n'ubu ngubu Perezida Kagame ari gufata urubyiruko kugira ngo arwinjizemo ayo matwara y'urwango nk'uko Hitler yafashe abasirikare bose bagera kuri za miliyoni zingahe bakica Abayahudi ibi nabyo ni nk'uko nanone Perezida Kagame muri iki gihe ashishikajwe no kugira ngo yubake igisirikare kinini yubake igipolisi kinini yubake inzego z'umutekano nini icyo agambirije ni iki ni bya bindi yasezeranije ari kuvuga yuko ari gushakisha ubushobozi kugira ngo umujinya afite ba bantu twavuze haruguru azaba bamariremo Hitler rero ni umuntu uzwiho kuba yarishe abantu benshi kuba ari umuntu wagiriye nabi agakora jenoside akabrekinga record akaba umuntu w'igitangaza wabashije kwisha abantu benshi kugezaho intambara ze zishe abantu za miliyoni na za miliyoni isi yamaze kubona yuko igitugu cyangwa se ubutegetsi bw'igitugu atari abantu bagomba kureberwa ahubwo ari abantu bakwiriye kurwanywa abantu bakora intambara ibyaha byo mu ntambara abantu bakwiye kurwanya bagafatira hamwe kugira ngo barwanye umunyagitugu barwanye Hitler nabyo isi nimara kubona ububi bwa Perezida Kagame nabo bazafataniriza hamwe kugira ngo bahirike ingoma ye bamuhagarike iyo migambi ye iburizwemo abamaze kumenya iyo migambi ye na hawa kugira ngo bahitemo barebe uko bakora ibishoboka byose kugira ngo barengere igihugu abayoboye abanazi cyangwa se abari mu nzego z'abanazi kirya gihe ingaruka zabagezeho nabo abari mu butegetsi muri iki gihe nabo bazagerwaho n'ingaruka ngira ngo murabona ibyo bavuga ngo bano bagabo bari mu butegetsi bwo kwa Habyarimana uburyo bari gusiragizwa uburyo bakomeza gushakishwa hirya no hino kubera bagomba kuryozwa ibyaha by'ubwicanyi bakoreye mu Rwanda
mwibuka yuko hariho ibindi izindi raporo ziri hara zitegereje kuzaburanya ababaye abayobozi mu gihe FPR yariho mu yariho yica abaturage mu gihugu cy'u Rwanda, uburyo ari muyica abaturage mu gihugu cyo muri Congo, uburyo iri kwica abaturage muri kino gihe. Abayobozi rero bariho muri kino gihe nabo ubwabo bamenye yuko igihe cyabo nacyo kizagera, bakabazwa uruhare bagize ababaye muri guverinoma cyangwa se ababaye mu mugabane w'abagiranabi. Reka rero nsoreze ku byerekeranye na strategi z'ubwicanyi Hitler yakoze. Azwiho kuba ari umuntu wishe abantu benshi akoresheje iriya sisiteme yo kwica abantu. Hari ikintu yakoze bwo yari mu ntambara y'isi yose, yahaye amabwiriza abasirikare be cyangwa se igisirikare cye bajya kwemvadinga uburayi bwose, abwira ati icyo mubona mu nzira cyose mugomba gukuraho, mugomba kwica, mugomba nta musirikare musivire mugomba kuvanaho. Iyi nayo ni indi strategi ubutegetsi bwa Kagame bwakoze mu ntambara y'abacengezi, aho hagana mu 1998 mu majyaruguru bavuze bati icyo mubona cyose mukureho, igihumeka cyose mukureho, aya mabwiriza akaba yarayatanze. Ikindi azwiho Hitler kuba yarakoze ibyumba byo gutwikiramo abantu abicishije gaze cyangwa se carbon monoxide, nawe yishe abanyarwanda abica mu buvumo. Iki nanone azwiho, azwiho kwica abantu benshi. Uretse abari bamaze kwicirwa imbere mu gihugu, nanone mapping report igaragaza yuko uretse n'abanyarwanda hariho n'abandi bakongomani bishwe. Kuko rero Kagame yica abanyarwanda akica n'abanyamahanga, ni nabyo ni nk'uko ku butegetsi bwa Hitler we yibandaga gusa ku banazi n'abanyamahanga. Aha ngaha akaba ari itandukaniro twabona yuko ritandukanye n'irya Hitler. Hitler we nta munazi yigeze yica, abo yicaga babaga ari abanyapolitike batumva iby'abanazi ndetse n'abayahudi n'abanyamahanga muri rusange. Kagame we uriho ubu ngubu yica abenegihugu bahuje ubwoko, aho abenegihugu badahuje ubwoko, akica n'abanyamahanga, akica n'abanyapolitike badahuje ibitekerezo. Ubwo rero nagira ngo mbasubize ijambo, uyu ni wo mwanya ibyo nari nagerageje kubategurira. Turabashimiye, tugushimiye cyane ku kiganiro cyiza uduhaye. Iki ni ikiganiro kirimana n'amateka rwose, wari ukwiye ahubwo kuduha ikizamini nyuma yo kucyumva, kumva neza n'ibisomo twarigize neza ku buryo buhagije. Ni ikiganiro gikubiyemo ibintu byinshi cyane tuba tutanazi, kuba tutabimenya ntabwo ari ukuko biba bidahari, ahubwo ni uko nta mwanya wo gukora ubushakashatsi nk'ubu ngubu kugira ngo abantu babimenye. Ku giti cyanjye rero nta bibazo byinshi ndi bukubaze, ahubwo ndategereza kugira ngo turebe icyo abakunzi ba Radio Itahuka bakurikiye kino kiganiro bazatwandikira cyangwa bazatubaza, kuko byose wabisobanuye ibyinshi ku ruhande rwo mu Rwanda cyangwa bikorwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda, byo tubimenyere tubibamo. Ku rundi ruhande wagiye ugaragaza ibyakozwe na Adolf Hitler ndetse na sisiteme ye, ibyo byo byinshi kuri njye rwose n'ibishya bitewe n'uko sinigeze mfata umwanya ngo niga amateka nyine ya Hitler ndetse n'abanazi bakoze, ahubwo nanjye mba mbyiza amerwe kugira ngo nige nunguke kandi nanjye bimfashe mu kumenya uru rugamba turwana ndetse n'intambara turwana, naho abanyagitugu ubugome bagira baba barabukuye. Tujya tuvuga ko Kagame yasomye ibitabo byinshi, n'uyu munsi akibisoma kandi ugerageza kubona ko ibintu akora afite aho aba yarabivanye. Gusa njye navuga ko uyu mwaka natwe dukwiye kuva mu bintu by'imiteto yo guhora dutaka, dusaba imbabazi, dutega amaboko, ahubwo tukiga natwe strategi zo ku rwego rwose ruhanitse zigaragaza ko tugomba guhangana n'umunyagitugu. Ntabwo bivuze ko abantu bose bazabasha kwiga strategi nk'izi ngo bamenye ibyo dukorerwa baba byaranavuye, kuko ushubije amaso inyuma ukareba nk'iki cyegeranyo duhaye urabona ko ibitubaho nk'abanyarwanda, ibibera mu Rwanda, uyu mugabo nawe yarabyize, yafashe umwanya arabyiga.
ajya kureba ibyo Hitler yakoze, yarebye ibyo ba Mussolini bakoze, yabonye ibyo ba Idi Amin bakoze. Urabona rero nawe yagiye yiga ibibi yakuye ahandi. Ndakeka rero we emisiyo iri bufashe nyine abanyarwanda benshi bateze amatwi kino kiganiro. Unyemerere rwose ntabwo ndi bujye kubaza ibibazo, ahubwo nagusaba yuko niba ngombwa wazategura igice cya gatatu, kuko numvaga rwose wanakomeza ko ari byinshi wakomeza utubwira kuri aba bagabo birahari. Nibigukundira wazakora igice cya gatatu, ariko bitanakunze twazareba n'abandi banyagitunga uko urabitwemereye. Ahubwo nagusaba yuko niba wenda ntacyo wakongeraho twagana ku musozo, ko ngiye kuhita cyangwa nta kibazo mfite, ahubwo ni ugutegereza icyo abadukurikiye bazatubwira, noneho tukazareba muri ibyo bitekerezo byabo niba ari kindi twashimangira. Kuri kiriya rero cyo kuvuga ngo Kagame yigambye kwica impunzi, nyine nakunze n'uburyo wabizanye muri kino kiganiro, ariko si nabyo bya mbere. None se uyu munsi ukuntu yirirwa nyine akindagura abamufashije kugera ku butegetsi, cyangwa yigamba kubagirira nabi cyangwa bica, n'uyu munsi turacyavuga urwango afitiye umuryango wa Fred Rwigema. Urabona rero ko sisiteme y'umunyagitugu nyine abareba ingoma ye ntajya areba n'abamufashije cyangwa n'abamugeze icyo ari cyo, akumva yuko igisubizo ari ukwica. Kwica kwica nibyo biba biza kwikubitira, kuko aba yumva ko yikanga ko uwo muntu uwo ari we wese yamwambura ubutegetsi cyangwa yamugirira nabi. Aba yari amennye amaraso menshi, akaba afite iyo paranoia rero ko nayo wenda baba bashaka kumwica. Niyo mpamvu igisubizo kuri we cya mbere ni ukwica. Unyemere rero tube twagana ku musozo, ko njye nta bibazo mfite, ubwo twazategereza nyine ibyo abadukurikiye bazatubwira mu gice kindi kizaza. Ijambo ni ryanyu. Murakoze cyane. Nanjye nakwishimira yuko rwose kugira ngo dusigire umwanya abaduteze amatwi twe kubaha byinshi cyane. Burya iyo wize byinshi cyane hari ubwo wibagirwa poezi zimwe z'ingenzi, ahubwo reka twongere natwe tubasigire umwanya tubahe homework, ibi tubabwiye mugende mubirebe mubisubiremo murebe nimba hari aho twaba twavuze ibitari byo. Muzaduhe comment cyangwa se muzaduhe feedback. Nanone nk'ibyo mubona nanone twakongeramo, twagira ngo tubahe umwanya. Hari ababanye nawe mu nkambi z'impunzi, hari ababanye nabo mu butegetsi babasha kuba bakurikirana ikiganiro, hari aho twabasha kutageze. Reka tubishyire mu kiganiro cy'ubutaha, tubasezeranye yuko tuzakora part 3 cyangwa se igice cya gatatu ubutaha, ariho tuzaza tureba izo komantere abakurikiye ikiganiro bazi Kagame, abamubaye hafi, ababaye iruhande rwe. Tuzaza tuvuga ibyerekeranye na abegere Kagame uko bamubonye, izo feedback nizo tuzagerageza kubaha muri kiriya gihe, twizere yuko bazazibaha. Ntatinze rero reka ntange conclusion ngira nti, mbere yuko utanga conclusion hari aho numvise uvuga nanze kuguca mu ijambo, kuko wenda burya hari n'igihe uca mu ijambo umuntu akaba yakwibagirwa yaragiye kuvuga. Naharaho nakumvise uvuga ko Kagame muri Uganda yabarayoboye urwego rw'ubutasi, niba nakumvise neza, ariko mu bandi twagiye tuganavuga ko atari umuyobozi ahubwo yari umwe mu bakozi mu nzego z'ubutasi, wenda niho numvise. Ndavuga ni niba ari umuyobozi cyangwa ari umwe mu bayobozi, burya bifite ukuntu byakumvikana. Aho niho numvise wenda gato, bitewe n'uko nagengana n'abantu babanye nawe cyangwa bakoranye nawe, bavuga ko yabaye muri izo department z'ubutasi ariko atari umuyobozi wenda twavuga ushinzwe iyo department, ariko yari umukozi muri abo ngabo. Sinzi niba nakumvise neza aho ngaho uburyo wabisobanuye. Yabaye umuyobozi ushinzwe ibyerekeranye n'ubutasi ubwo yari avuye muri Cuba, bamuhaye kuyobora ubutasi. Ariko noneho ntabwo ari ibyerekeranye no kuba head w'iyo department. Burya hari abantu twakwita bari ambition, bavuzeho gatoya. Hari umuntu uba ari ambitieux, tuvuge wenda ari nk'umukozi uri assistant, akaba ari we ugaragara nk'aho ari we chef w'ikigo runaka. Kandi burya uzanasanga umuntu uri très ambitieux aba ari nawe ugira influence nini mu bikorwa by'iyo departement cyangwa se by'icyo kigo aba arimo.
Nibyo uravugije ukuri mu byo nabashije kushakisha ntabwo nabashije kubona contact zigaragara z'abantu ba Uganda gusa aho nabashije kubona naho yabaye umwe mu bantu bari administrator yari assistant kuri yari DAF DAF ni Director of Administration and Finance yari DAF uwo rero iyo uri DAF n'ubundi uri ku rwego rwo hejuru uri Director ushinzwe ibya finance na administration ariko hejuru yawe haba hari umuntu uhari uri hejuru aho ngaho rero abantu bazabyibesheho icyo nzi ni uko Museveni yamuhaye appointment aba DAF aba ushinzwe finance ubwo hari umuntu ibyo byose ari umukuriye tuzagerageza kumushakisha uwo ari we tuzabe batangariza mu kiganiro cy'ubutaha ariko kugeza ubu ngubu ni urwo rwego nababwira yabayeho mu byerekeranye n'urwego rw'ubutasi rwa Uganda rwa intelligence mu gihugu cy'Uganda ari DAF urakoze cyane reka rero tugane ku mwanzuro nzi ko tuzakira ibitekerezo byinshi tuzabigaruka mu bigano bitaha reka rero dusoreze aha ngaha kuri uyu munsi ubutumwa bw'uyu munsi urabwerekeza kuri bande kino kigano gikomeye ibintu byinshi kandi turi mu ntangiriro z'umwaka mushya uyu ni umwaka abantu bagomba no kumva yuko bimwe navuga ko bazahora bataka bagomba kubyivanamo bakagira igice babarizwamo kandi nivuga kugira igice babarizwamo si ngombwa ko bagaragara siwa ko bagaragara rwose kuvuga ngo ufite aho ubarizwa ni ku mutima wawe ariko ibikorwa byawe bikakuranga mu myemerere yawe n'imigenzo si ngombwa ko wandika ku rukuta rwawe rwa Facebook si ngombwa ko kuri stati yawe ya WhatsApp byandikaho si ngombwa yuko ubyambara ku ngofero icy'ingenzi ni commitment muri wowe ukavuga uti ndajya ku ruhande rw'abarwanya umunyagitugu ndajya ku ruhande rw'abashaka impinduramatwara nkaba nabwo umwanya ari ugatanga umwanzuro muri iki kiganiro ubutumwa bw'uyu munsi nifuje kubugenera abayobozi ba za organization zirwanya cyangwa se reka tugite kurwanya ntacyo bitwaye zirwanya ubutegetsi bw'ikigali ubutegetsi bwa Kagame cyangwa se ubutumwa bw'uyu munsi ndashaka kubugenera opposition y'abanyarwanda ubutumwa nagira ngo mbahe nagira ngo muri organization zabo birinde bamwe mu bayoboke babo b'abanyagitugu bari muri izo organization zabo za opposition birinde abamambure bamwe muri bo abantu bari très ambitieux cyangwa se abantu b'abanyabushake cyane afite ubushake cyane ubona koko bafite ambitieux cyangwa se bafite ubushake cyane bwo kuyobora iyi ni imyitwarire ya Hitler twayibagaragarije iyi ni imyitwarire ya Kagame biriya avuga ngo high table mushakishe high table cyangwa se mushakishe imyanya ibi byaranze aba bayobozi byaranze Kagame na mbere atarajya mu rugamba akiri no mu buyobozi aho yakoze ibishoboka byose kugira ngo abe umuyobozi aba bantu rero bari très ambitieux cyangwa se bari ambitious ibyo baharira inshuro nyinshi babigeraho bityo bikaba byagusha umutego aba opposition cyangwa se ibyo shyaka barimo bakaba bakwimika uwundi munyagitugu bikaba bibi rero kuri za organization ziba zifite ubushake bwo kuzakoresha revolution haba mu rwego rwa revolution yaba y'amahoro cyangwa se y'imbaraga ariko cyane cyane abafite revolution y'imbaraga bazaba ari abantu bari très ambitieux kumva yuko ari abantu bashaka ibintu byo gukoresha violence tugende dushake imbunda abandi bazigura natwe tuhagere inzira yaciye muri natwe turayizi ibintu byihuse dukore ibintu birangire vuba vuba bikore abantu bari très ambitieux bashaka amaboko bakayabona ibintu bakabikora abo ngabo iyo bageze ku butegetsi
bahita babona nanone amaboko azaba bashisha kugira ngo icyo gitugu bakimike nk'uko byagenze kuri Kagame. Iyo nama rero nagira ngo nyigire abari muri opposition babe maso, birinde kongera guha amahirwe abanyagitugu bari hagati muri bo, abari très ambitieux bari muri bo. Nubwo butumwa nagira ngo mbagenere izabarange muzisuzume muri uyu mwaka, turizera yuko uzaba ari umwaka wo gukora neza opposition, kandi umusaruro turawizeye muri uyu mwaka dutangiye ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri. Urakoze cyane, ngushimire ku kiganiro cyiza. Niyo nama ugeneye abifuza impinduramatwara bari muri opposition, tuzabigarukaho. Rero dufite umwanya uhagije muri uyu mwaka, muri aya mezi 12. Wakoze cyane, umugoroba mwiza. Naha rero nshuti mwari muteze amatwi Radio Itahuka, kuri uyu munsi dushoreje ikiganiro cyacu cyarebaga ku gice cya kabiri ku kigereranyo tureba kuri Adolf Hitler ndetse na Paul Kagame. Twigishijwe byinshi, twumvise byinshi, kuko nabivugaga ni ku ruhande rw'u Rwanda, ntabwo ku ruhande rwa Kagame ntabwo ari byinshi cyane, wenda nungutse ariko kuri Hitler byose n'ibishya kuri njye, bitewe n'uko ntabonye umwanya wo gusoma no gukurikirana nyine amatwara ye cyangwa ibikorwa yakoze. Dushimire mugenzi wacu rero n'umwanya afata gutegura kino kiganiro. Ni ikiganiro kiremereye kandi kirimo inyigisho, ni isomo ubundi wari ukwiye gufata mu ishuri ukabyishyurira, ariko twe turabikora ku buntu bitewe n'urukundo rw'igihugu, bitewe n'urukundo rw'abenegihugu tubafitiye. Mwakoze cyane no kubana na Radio Itahuka. Nababwira nti umugoroba mwiza, abandi mwese igitondo cyiza cyangwa ijoro ryiza bitewe n'aho muherereye. Ibiganiro byacu bizakomeza ejo. Mutubwire icyo mutekereza kuri iki kiganiro, tuzabyubakira mu kiganiro cyacu gitaha. Mwakoze cyane mwese, turabakunda. Yafashe Ndayizeye ndetse na mugenzi wanjye dufatanya gutegura kino kiganiro. Mwakoze cyane, nawe ubutaha. Rwanda, Rwanda, Rwanda.